Mureke n'ibintu twongere tubigarukeho. Ibi ngibi. Uyu mwarabu, reka nkubwize ukuri, ngira ngo uri kubona ko byahindutse. Ikipe ni ikiryagiye, iyi isigaye irenze, isigaye bigatera umuntu gukubita ukazwanyaguza mu gice cya kabiri. Reka nkubwize ukuri, ntabwo biri bube 0-0 i Kigali. Mfite abafana bangana kuriya, jamais ngiye kuzana icyitwa intwaro. Umukunzi wa APR cyangwa se umufana wa APR, urumva aya magambo atangaje. Ewana, umutoza wa APR yari yatangaje amagambo aremereye cyane, avuga ko abandi batoza bagiye banyura mu ikipe ya APR batatakaga, bakinaga bari kudefana izamu ryabo ngo bataryinjiza igitego. Erega se coach Taleb we yakoze ibiki? Yatatse aratsinda. Abafana bamwe bati gutsindwa na Pyramide ntabwo ari ibintu bije bitunguranye. Gutsindwa n'ikipe ya mbere muri Afurika cyangwa se shampiyona wa Afurika ngo ntabwo ari ibintu birenze. Ese nawe niko ubyumva? Abandi bata ubuyobozi butubabariye amatike yo kujya mu Misiri, bwazareba ikindi kintu buyakoze. Ese ushyigikiye umufana uri kuvuga ngo APR FC n'ibintu byo kujya ku ishuri itazabijyamo? Hanyuma se abandi bati nyamaze birashoboka, byakunda, APR FC mu Misiri yazakora akantu. Nawe uri kuri kubyumva? Tugiye kuba nk'abareyo bavuze ngo babonye Singida baje i Kigali ikabatsinda 1-0, bagatega amabisi bagacurika abafana utamenya ngo bagiye gutsindira Singida muri Tanzania. None se natwe twiyemere ngo APR FC mu Misiri izagira ikintu ikora kuri Pyramide? Nyamaze hari umufana watangaje kuri stade ngo nitujya mu Misiri ngo ibice bizaba ari 8. Niko kuri rata. Undi yavuze ati wa muzamu wa Pyramide na Mayere ngo bahemba Rayon Sport ngo amezi 3 se zikarangira. Nawe uri kuri kubyumva se? Reka tugaruke no kuri uyu buntu watangaje gutya. Birababaje ko ikipe y'amahanga iza gukina, ukabona abantu b'Abanyarwanda barimo barafana iyo kipe y'inyamahanga aho kugira ngo dukunde igihugu. Birababaje ko nabonye abantu bo muri Rayon Sport baza gufana ikipe ya Pyramide. Biteye n'isoni cyane, ni n'urugero rubi ku bana bato bakura, kuko iyo message dutanze ko tudakundana Ese twebwe uyu muntu Abanyarwanda, nawe ko muremeranya? tudakunda igihugu cyacu. Aranenga Ubundi abariyo ikipe ije uyifashe gukina, bagafana ije ikipe gukina ya n'u Pyramide, Rwanda, ntabwo ije kandi bari gukina gukina na na runaka. Yego, nibanenga. Bamwe bati guseka ko hari ukuguzanya twagombaga kwishyura abafana ba APR FC bafanye Singida Black Stars. Reka tunengane hayi n'ibintu tubigarukeho. Niba abafana ba APR FC barafanye Singida, urumva ko uwa Rayon ari gufana APR FC gute? Tujye tugaruka kuri ibi bintu tubiganireho, sibyo? Ntabwo nshaka kongera kugaruka kuri kapiteni Niyomugabo Jean Claude watangaje amagambo avuga ngo tuba dukeneye ngo nka za Pyramide, nka za Kaizer Chiefs, nka za Al Hilal, ngo arizo baba batombora. Mwa bantu mwe, mutomboye agakipe gatoya gaciriritse mukigerera mu matsinda mutanyuze mudahuye n'ibi bigugu byaba bibatwaye iki? Ikipe ya APR FC muri kuzana ubwiyemezo nk'ubw'abareyo. Mugabanye, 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 mugabanye. APR FC muri kuzana ubwiyemezi budasanzwe, siko kuri rata. Ubusa twizere ko APR FC mu Misiri izakora akanura, cyangwa nk'uko umufana yabitangaje bazabatera 9. Ngewe munyemerere mukande kuri buto ya subscribe kuri iyi channel yanyu y'Abanyarwanda, tujye tugaruka kuri ibi bintu bigiye bitandukanye. Ubundi hari ibintu abantu batagarukaho. Ngewe iki kiganiro nakizanye kuri iyi channel kugira ngo tujye tugaruka kuri ibi bintu biba bigenda bivugwa hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Wowe kanda kuri buto ya subscribe, haba ibibera muri APR FC, muri Rayon Sport n'andi makipe agiye atandukanye, tuzajya tubigarukaho. Sinshaka kongera kugaruka kuri ba Jangware batangaje amagambo akomeye cyane, ariko iki kintu mureke tujye tukigarukaho. Mu ikipe ya APR harimo ibibazo byinshi bigiye bitandukanye. Ngiye narababwiye guys, cyane cyane uburwayi butarimo guhuzwaho rumwe n'abantu. Umurozi wo muri APR arakomeye cyane, mwitonde. Reka ibindi tuzabigarukeho mu kiganiro cyacu nyine ngiye kuza mbagezaho, tubigarukeho. Iyi ari episode 1. Mwibuke gukanda kuri buto ya subscribe, mwereke n'ibintu cyane tugarukaho bigiye bitandukanye gute. None ndabakunda cyane, mukande kuri buto ya subscribe. Njye mugiye kuza mu mwana w'ibiganiro nitwa Pacifique, YouTube channel ni Cardinal TV. Mukanda kuri buto ya subscribe.